Murakoze. Ubundi iterambere ry'umwana w'umukobwa ririmo abafatanyabikorwa benshi, ariko reka mpere ku mufatanyabikorwa ukomeye witwa umubyeyi. Umubyeyi we, papa we, mama we, ababyeyi be nibo bafatanyabikorwa b'ibanze bakomeye bakwiye kumushyigikira kugira ngo ibi biganza bye wa mugani bidasusumira cyangwa bitabura imbaraga zo gutegura ejo heza h'uyu mwana w'umukobwa. Mu nshingano eshatu zikomeye ababyeyi badukurikiye bazumve bafite hano, inshingano ya mbere ni ukwita ku mwana, ni ukumuha ibyo akeneye byose. Kumuha ibyo akeneye, ubwo ndavuga ibyo kurya, kumugaburira neza, ndavuga kumushakira ibikoresho akenera, ndavuga kumwubakira ubushobozi mu bijyanye n'amarangamutima, kumuha urukundo, kumwereka imbabazi, kumwubakira ubumuntu bw'imbere, kumunecaringa. Hanyuma iyo ni iya kabiri, ubwo nari mvuze kumurinda ni iya kabiri, kumuprotectinga kugira ngo ibyonnyi, ibindi bintu bituruka ku ruhande bishobora kumubuza kugera kuri ejo heza he, abimurinde, amuprotectinga ko aba ari umwana, aba ari umunyantege nke, ashobora guhura n'ibintu bimwangiza, bimwonona. Hanyuma hakaza iyo bita kumurengera, kumurinda no kumurengera, ngira ngo bijya gusa ariko bifite aho bitandukaniye. Hanyuma hakaba no kumuha icyerekezo, positive parenting, cyangwa kumuha icyerekezo, kumuha uburere buboneye, kumuha discipline, kumwereka igihugu ibyo kimukeneyeho, donc kumuha icyerekezo. Nizo nshingano eshatu, ni ukumuha ibyo akeneye navunasobanuye, kumurinda no kumurengera, hanyuma no kumwereka icyerekezo. Ibyo rero umufatanyabikorwa wa mbere ari nawe utindana n'umwana kuva akimusama, avutse mbere y'imyaka itandatu, amushyira mu rugo mbonezamikurire kugira ngo ahabwe ziriya serivisi zihatangirwa abantu bamaze kumenya, dukunda kuvuga cyane, kumushyira mu ishuri, mu mashuri y'incuke, abanza, kumushyigikira mu yisumbuye, ndetse no gukomeza kugera muri kaminuza. Izo nshingano z'ibanze zifitwe n'umubyeyi, ngo ni umufatanyabikorwa wa mbere. Hanyuma umufatanyabikorwa wa kabiri ni Leta. Leta ikeneye gushyiraho ibikenewe.